KZM dukora imyambaro y'abagore n'abagabo. Ikaba ari imyambaro irifrekti mu muco w'Abanyarwanda, ariko nanone imyambaro itanga story ku muco, ku mateka y'Abanyarwanda n'Abanyafurika muri rusange. Ubudozi nakuze ari ikintu nkunda kuva na kera, hanyuma ngira amahirwe nkura mama wanjye ari umutayeri. So kuko ari ibintu nakundaga, nahoraga imbere ye ndeba ibyo akora, uburyo abikoramo, nanjye nkagerageza kumwigana nkabikora ku ruhande, bigenda bikora gutyo kugeza igihe nisanze nanjye ndi a fashion designer. Mu by'ukuri nubwo nakuze mbikunda, ariko mbona n'uburyo umubyeyi wanjye abikora nkamwigiraho, ariko si ibintu natekerezaga ko nshobora kuzakora. Kuko nkurikije uburyo njyewe umubyeyi wanjye yabikoragamo, yabikoraga mu buryo bwo kugira ngo tubashe kubaho, kubona imibereho nyine bisanzwe, ariko ntago navuga ko bwari nko mu buryo buri professionnel. Nkurikije rero n'abandi bakoranaga n'uburyo ki umwuga wari umeze nkiri mutoya, numvaga atari ibintu nifuzaga ko nshobora kwiga se nkazaba dokita cyangwa se ibindi, ariko nkurikije uburyo nabibonaga numvaga ko atari ikintu nshobora kuzakora. Nakomeje kubikunda nkajya nkora kugeza no muri secondaire, ariko numva ko ari ibintu nzakora byo kwiyamiza kwishimisha, nkakorera nk'abashuti banjye cyangwa se n'imyambaro njyewe ubwanjye nzajya niyambarira. Maze rero gukura niho hajeho gahunda ya Made in Rwanda, government bishyiramo imbaraga, bashyiraho amakampeyini, mbona ni ikintu abantu batangiye gukunda cyane, bimpa imbaraga ntangira gutekereza burya bya bindi nasuzuguraga nshobora kubikora mu buryo butandukanye n'ubwo umubyeyi wanjye yabikoragamo, bikaba byantunga kandi bigatanga n'akazi ku bandi bantu batandukanye, bikagira nanone n'uruhare ku bukungu bw'igihugu cyacu. Navuga ko natangiye nko kubikora binyinjiza amafaranga ndangije secondaire, ariko nabwo ntabwo nari mbishyizeho imbaraga cyane. Hari nko muri 2015, ariko officially navuga ko natangiye nko muri 2020 kubikora kinyamwuga. Muri kaminuza y'u Rwanda, forestry na natural conservation, ndangiza kwiga already n'ubundi ndi nko mu wa gatatu mu wa kabiri na muri kaminuza, natekereje ko niho natangiye kwisettingamo ko nshobora kuzafungura inzu y'imideri nyuma yo kurangiza amasomo yanjye. Aho ngaho rero natekereje uburyo ki nshobora kwiga isoko, ntangira kubyinjiramo buhoro buhoro mu buryo bwa kinyamwuga, nkategura ama fashion show. So uburyo tubikoramo rero, dukora imyambaro twifashisha amatisi amenshi ari naturelle, akoze mu ndodo naturelle, cyangwa se tugakoresha amatisi nanone abicyclings mu buryo bwo kugira ngo muri production yacu hatazasaguka ibideshi bishobora kuzagira ingaruka kuri environment yacu. Dukoresha rero amatisi ashobora kubora cyangwa se ashobora kongera kuba recycle. Natangiye nsevinga kuko nakoreshaga imashini yawe icyo gihe, ariko nari nkeneye imashini yanjye kuko nawe yabaga akeneye gukomeza gukora. Narisevinze mu mafaranga nakoreragamo bagenzi banjye, mbasha kubona imashini nkajya nkora noneho nkoresha imashini yanjye. So moving i Kigali, naje i Kigali muri 2020, ariho navuga ko nari nase nkaho ntangira, noneho nari ntandukanye n'ababyeyi banjye nje gutangira business. So natangiye ari njyewe njyenyine, ni njye nakoraga byose, ni njye nadodaga, ni njye nacuruzaga, ni njye nikoraga marketing, ni njye buri kimwe cyose nyine ni njyewe nagikoraga. Ariko bigenda bikura buhoro buhoro, uko nakoreraga umuntu akanzanira abandi, gutyo bigenda bikura, no gukoresha social media, no gukoresha aba celebrities, ugasanga bigenda bikura kugeza kuri ubu ngubu natangiye ndi umwe, ariko kugeza kuri ubu turi timu y'abantu 15. Imbogamizi duhura nazo muri industry yacu, hariho kubona ibikoresho cyane, ni ibintu bigoye kuri raw materials. Usanga mu Rwanda nta nganda zihari zikora guhera ku bipesu kugeza ku matisi, so usanga byose bituruka hanze, biragora rero kubihagira, rimwe na rimwe bikatugeraho bihenze. Usanga ari izo mbogamizi cyane duhura nazo, cyangwa se rimwe na rimwe
ugakenera material runaka ntubashe kuyibona byoroshye. Indi mbogamizi hariho kubasha kubona abatayeri bumva neza, babasha kumva abakozi cyangwa se bumva neza bakimujyanisha. Bisaba kumufata mugakorana amahugurwa y'igihe kirekire kugira ngo mubashe kumenyerana nayo. N'indi mbogamizi ariko nizera ko izakemuka, kuko hariho ishuri rya kaminuza rijyanye na fashion ryaje mu Rwanda. Uko ibihe bigenda bizanizera neza ko bizagenda bimera neza n'imbogamizi zikagenda zigabanuka. Inama naho urubyiruko bagenzi banjye, icya mbere ni ukugira intego. Hanyuma wagira intego, kuko iyo ufite intego, iyo ufite ahantu ushaka kugera, ugerageza gusettinga strategy cyangwa se uburyo ushobora kubikoramo kugira ngo ubashe kugera ku ntego zawe. Kandi ikindi ni ugutinyuka, bakumva ko bashoboye kandi turashoboye koko. Utiringiye ngo ushaka gutangira rya mirenge cyangwa iki, ugatangira n'imbaraga zawe n'ubumenyi bwawe ufite kandi ukabikora mu buryo bunoze, muri professional, ibintu byose ugeraho wifuza.